siko nageze aho nkavuga ntago ibintu bibaho none abantu bakazajya bambwira ngo yo ngo disi ngo Liliane mwazanye umuteto wa muteto ngo wo mu Rwanda naze nuko iyo kumara ko mubwiza ukuri nyazajya umuntu azabwira ngo avuye ngo Mombasa bavuye Nairobi yewe gawe mbega ahantu habi nta hantu uzabona hameze nko mu Rwanda ibishoboka abagore n'abagabo muri Kenya ushobora kwibaza ngo mbese ari abagabo n'abagore muri Kenya ni bande bakareshye abo bita ngo ni abajaruwa aba bajaruwa abo bakunda ngo kuryoshya byatare bakunda kuryoshya ku buryo ni umuzuro kumubwira ngo wenda ngo yiteganyirize ngo ubutaka ngo inzu ngo business mu kiniki arayaryoshyamo nta n'ubwo ashobora gutinya kugura intebe ihenze ya miliyoni nk'eshatu cyangwa enye akayishyira mu nzu akodesha ntabwo basiramuye ni ba gafirimbi ba gafishi abandi noneho nabo bita abakamba aba bakamba baba ari beza cyane pe baba ari beza cyane noneho abakobwa babo baba ari beza bafite isura nziza basa neza banateye neza ariko ikibazo kibabaje ngo ntabwo bazi kugira gute ntabwo bazi gusaba amafaranga cyangwa ngo niwenda kuvuga ngo wenda ngo babe barajya gusambanira amafaranga ashwi ni ukuvuga ngo mbese ni nka abakobwa bandi b'iburasirazuba bo mu Mutara ni ukuvuga ngo niba umusabye araguha rwose neza cyane baranabikunda baranabikunda babikunda kubi ariko nta mafaranga yagusaba barabikunda bakunda gusambana byatari bafite umuriro mbega abantu I love you so much murabizi mwese sibyo uyu munsi rero murabizi ko turi muri Kenya muri Kenya rero buriya mwaka byarabaye reka mbabwize ukuri ibintu byacanze nta bembereza nta mikino nta mishinyiko bose bararakaye imodoka ntabwo ushobora kuriramo ihagaze nta n'ubwo ushobora kuyisohokamo ihagaze aya mamodoka atwara abagenzi ni ukuvuga ngo ziro ziri kwihuta nta mikino kandi noneho ingoma imiziki ibiri ku rwego rwo hejuru mo imbere mu modoka haba harimo imiziki aho ukorera haba hari imiziki abakora nyine barabizi aho batuye ni imiziki mbese ni ukuvuga ngo niba nabyita ngo iki byari byo kubangamirana barabangamirana ku rwego udashobora kumva wagira ngo kandi nari nzi ko ari igihugu gisobanutse numva nyine ari abantu nyine barenze ari ibintu bikaze ariko ni abantu babangamirana ku rwego rwo hejuru ibaze ko umuntu ashobora kubyuka akifata kandi no kuno amazu yaho yubatse ni ama etaje yose ni ama etaje ari amazu babamo ari n'amazu y'ubucuruzi yose ni amazu ageretse ni ama etaje ku buryo usanga buri wese afite akumba kamwe cyangwa se afite ubushobozi agafata ibyumba bibiri cyangwa se nyine hari amazu atandukanye ariko nyine numva abagiye aregeranye ku rwego rwo hejuru noneho ibaze ko umuturanyi noneho ashobora kubyuka wenda tuvuge ngo umuturanyi wenda we abyuka saa kumi cyangwa saa kumi n'imwe cyangwa saa cyenda ntatinye kumariramo volume azi neza ko abantu baryamye ni ukuri narumiwe narumiwe se imana we mbega igihugu reka nkubwize ko nta hantu nakazanye bongera kutubeshya ngo basohotse ngo bagiye mu bihugu ngo hanze bakubwira ngo bagiye Dubai bakubwira ngo bagiye Mombasa ukumva hahiye bakubwira ngo bagiye Nairobi ukumva hahiye bakubwira ngo bagiye hehe na hehe apfa kuba ari hanze y'u Rwanda ndabwije ukuri ni habi ku rwego rwo hejuru habi barabangamira n'icyo kintu cya mbere nabanje kubona ntabwo ushobora gutanga kuvuga ngo iki ni iki ngungura noneho ibaze ko nshamara ngiye byarandenze numva ndumva gusa ibaze nk'umuntu w'umuturanyi ashobora kuba afite impinja cyangwa se agahinja umuntu w'umuturanyi agacuranga agahera sake agacuranga akamariramo volume guys murumva ibyo bintu noneho w'imodoka uba utwite uba uri umukecuru uba uri iki imodoka ntabwo ishobora guhagarara ngo umuntu ngo aravamo ngo cyangwa arinjiramo mbese bose bameze nk'abakomando pe ni ukwinjira bose biruka bagasohoka biruka yaba umukecuru yaba umusaza yaba umugore utwite yaba ndababwiza ukuri ntabwo mushobora kubyumva ngiye byarandenze noneho umwanda yororororo umwanda noneho barira aho babonye batekera aho babonye ariko hariho n'ibice byiza hari ahantu usanga hariho ibice byiza nyine ugasanga nari nka
nk'amakaritsiye nyine meza pe ukavuga utangara no wagira mu ngizi mu Rwanda hari n'ahandi noneho but kugeza iyi saha sinzi niba nuko nta ntuza nari kubereka amafoto yanjye ndi kugenda nanuka kubera iki ibintu byo kurya byaho byarananiye nabuze n'amata barambwiye ngo amata y'inaha ngo ni amata ngo niba ari ay'ingamiya ngo inyama nazo ngo niba ngo ari izipunda mana reka mubwize ukuri ngiye gupfa n'inzara gusa haba imbuto ariko imbuto nazo usanga imineke yaho wapi nta mineke myiza yaho imeze nk'iyo mu Rwanda izindi mbuto z'ubona zigerageza zihari hari imbuto hari imboga ibintu uko ari bibiri birahari pe ariko ibintu bijyanye n'imineke ntashwe imineke yaho ni mibi amata ni uko narayaguze kandi mana nkunda amata ku rwego rwo hejuru nkunda amata kurenza ibindi byose bibaho inyama zo ntabwo nzikunda buriya narya inyama rimwe na rimwe ntagishobora kurya inyama rimwe mu kwezi nshobora kurya inyama kubera agakungu cyangwa nasohotse numva nyine nyishaka ariko sinkunda inyama ngo mubwe ngo ndayishigiye cyane ariko amata nshobora no kurwara gutya nkarwara noneho umunuko kubera nyine ibintu bateka barotsa ahantu hose bari umwotsi gusa mbese barabangamye barabangamirana ni ukuri ko imana barabangamirana pe kandi mu byumve nk'ukuri umuntu ntabwo mwese ndabizi ntabwo mwese muragira amahirwe yo kujya wenda yo kujya muri Kenya cyangwa n'ahandi ariko mbabwize ukuri umuntu wese wari wazenguruka niyo yazenguruka isi yose nta hantu uzabona hameze nko mu Rwanda ntibishoboka u Rwanda ni rwiza u Rwanda ruratuje u Rwanda rufite umutekano u Rwanda rufite disipurine iri hejuru ku rwego rwo hejuru ikindi u Rwanda turiyubashye ikindi u Rwanda muri twe dufite amahoro ari ukuba turi simati imbere n'inyuma ari aho tugenda harasa neza ari aho turyama harasa neza ari aho dutaha harasa neza ari naho dukorera harasa neza mu Rwanda ni heza ariko maze kugenda ahantu henshi ndababwiza ukuri namwe muzamba mundebera nta hantu na hamwe hameze nko mu Rwanda ntibinashoboka ntibibaho siko nagezeho nkavuga ntabwo ibintu bibaho noneho abantu bakazajya bambwira ngo uyu ngo disimburiye yandi mwazanye umuteto ngo umuteto ngo uwo mu Rwanda noneho hari abanyarwanda baje na kera baje na muri za 70 uri bagaraguzwa nyine agahita avuga ati wa uyu nguyu noneho iki giswere noneho agahita yumva ko utari umunyakenya agahita yumva ko uri umunyarwanda mukavuga ni ibyo giswere wenda nyuma wajya kumva ngo mvuga ngo nkubwire ngo ubwo singura urabona ngo izi nkweta kuko ngo zihenze cyangwa ukamubwira ngo nguyu nkandagira cyangwa ngo ewe ngo kumbona ngo bimeze gutya na mbese ugatungurwa no kumva ahise akubwira ikinyarwanda kandi neza kugira ngo ni umunyakenya harimo abanyarwanda benshi baje kera noneho uzi ko ushobora no kwigira kugira ngo ntabwo ari kukumva kumva nakwishisho ni ukuri ko imana ariko mubwize ukuri ntihazagire umuntu uzababwira ngo avuye ngo Mombasa bavuye Nairobi yewe gawe mbega ahantu habi umwanda waho ubucucike bw'abantu noneho njye nageze inaha ubungubu nibwo nsa ndimo koroherwa nararwaye nyurwa ibintu ndwaye kandi mfite umuriro ahantu hose numva nacitse intege numva nkazajya ndara ndi kuruka ntanariye nkabura n'ibintu nduka nkaruka amazi cyane ukuri hari umwanda njya muri farumasi barambwira ngo banyine bavuga nyine nibyo byapfuye kugira gute kunyorohereza ariko kurya byaranze nimbabwira ngo byaranze ubwo umaze kumanuka nshobora kuba maze kugabanukaho ibiro byinshi kabisa noneho ikindi rero ni ukuvuga ngo abanyakenyakazi bose hafi ya bose 90% bose bafite abana bose barabyaye nuko byumva bose barabyaye ahubwo se ubwo ni 90 gusa umva ni nk'ari bose pe
kandi uvuga ngo abantu none bafite abagabo ni nk'icumi ku ijana abenshi bafite barabyaye gutyo gusa nta bagabo bafite uyu usanga ari kuvuga ngo abagabo ni stress uzi impamvu bose bakunda amafaranga bari ku mibare hari igihe ngo mushaka ari ku mubare bagabane kubera ko iki gihugu cyo muri Kenya ngo cyumva abagore baho cyane n'abana nko muri Amerika abagore n'abana rwose babubaha kubi urumva n'umugabo niba afite imitungo umugore n'abana kubigabana ni amasegonda bagahita bikura ku mugabo kandi umugore wenda nta n'ikintu yazanye noneho ujya gusanga ugasanga umukobwa afite nk'abana bane yabyariye iwabo kandi nta kibazo rwose gusa bazi gushakisha barakora pe barakora ariko uko bakora niko bakunda amafaranga ntiyagira ikintu na kimwe yigurira usanga barya nabi usanga utamenya ukuntu barya mana we mbega imirire y'inahawe shawapi pe ukamubwiza ukuntu njye numvaga umuntu avuze ngo avuye ngo Nairobi ngo avuye ngo Mombasa ngo avuye ngo Dubai ngo avuye ngo mbese ngo yasohotse nyine igihe hanze y'igihugu nkumva nyine ni ibintu bikaze ariko ndahuye ngo nta hantu heza habaho wasohokera nko mu Rwanda imbere y'Imana kandi ndakubwiza ukuri mu Rwanda ni heza iyo ugeze hanze nibwo uhita ubona ko noneho mu Rwanda ahubwo ari paradizo iki ni noneho inaha ni muri SIDA gusa SIDA yandi yo ku rwego rwo hejuru umuntu uzakubwira ngo avuye inaha muri Kenya azajya abanza yipimishe nk'inshuro nk'eshatu enye ngo abone muhure inaha hari SIDA nyinshi hari igihe yaza ayikuzaniye hari SIDA nyinshi kandi bo rwose ubona nta n'icyo bibabwiye ariko hari aho bigaragaraho ugasanga umuntu neza azi umuhatsi uri gupfuka ugasanga umuntu yarananutse yashizemo kubera iki ubanza n'imirire yaho nyine nayo ndi kubivuga nkumva mana we nkumva ntekereje ukuntu haba hari umwanda none nabanje kurwara ikintu bita inkorora ndakorora ngo amahirwe mbona biragabanutse haza none ikindi kimeze nka malariya imbeho none waba nijoro nkagira icyonzwe nkaruka barambwiye ngo ni inzoka ni iby'inaha nyine ni ubuzima bw'inaha ngo by'umwanda w'inaha gahize ni ukuri ko imana nta hantu heza nko mu Rwanda tukiri muri ibyo rero tukiri muri ibi hari nuvuga ngo hari abagore n'abagabo muri Kenya ushobora kwibaza ngo mbese ari abagabo n'abagore muri Kenya ni bande bakarishye bafite umutima mubi ni abagore igitsina gore cyo muri Kenya bafite umutima mubi nta hantu bahuriye n'abagabo ikindi nanone kwishima abantu bishimye ku rwego kurenza abandi ni abagore ambe ni abasore ni abagabo abagore ntabwo bishima ushobora kwibaza abafite amafaranga cyane ni bande ari abagore n'abagabo ni abagore iyo bafite amafaranga kurusha abagabo kubera iki kubera ryagabana kwa kugabana kandi noneho n'umukobwa ngo yabyariye iwabo rwose umva aba ari agaciro gakomeye mbwire namwe ibyo bintu ushobora icyo kora imico cyo kuranaga buri gahugu ukagira umuco wako koko bari bambwira urutonde rw'intuza ngo abantu ubwo nakuvuga ngo ni nk'ahari abantu si ubwo ni ubwoko cyangwa ni abantu batandukanyije imico muri Kenya kuko ngo hari ubwoko cyangwa se abantu bari mu matsinda si ubwo ni amatsinda ni ubwoko 24 n'indi 24 muri Kenya ariko muri ubwo bwoko bwose n'izo ndimi ntabwo byose nabashije kubimenya ibyo nabashije kumenya ndaza kubibabwira ngo hari aho bita abakikuyu aba bakikuyu bakunda amafaranga ariko nanone bakaba bazi kuyashaka mu kuyashaka kwabo ntibazi kuyenjoyingamo ntabwo bazi kuba bayaryamo cyangwa se bayambaramo cyangwa kuyabyinira ibintu nk'ibyo nyine kwinezeza wapi barayakunda tu ababimba nyine niba yafite nibyo niyo yarara atiyoroshe niyo yarara hanze niyo yarara atambaye niyo yakwambara umwenda ucitse niyo yakwambara inkweto zicitse ariko akaba yumva ko afite amafaranga niyo mpamvu udashobora kumumenya niba afite amafaranga bakunda amafaranga kandi bakunda kuba bayafite nabyumvise aba ni abagikuyu abandi noneho abo bita ngo ni abajaruwa aba bajaruwa abo bakunda ngo kuryoshya byatari bakunda kuryoshya ku buryo
numuzura kumubwira ngo wenda ngo yiteganyirize ngo ubutaka ngo inzu ngo business mu kini iki arayaryoshyamo nta nubwo ashobora gutinya kugura intebe ihenze ya miliyoni nk'eshatu cyangwa enye akayishyira mu nzu akodesha ikindi televiziyo ya danje agomba kuba yifite umuzinga kandi ayambaye neza none wo kuryoshya aho bakunda gusohoka pi bakunda imiziki ubanza ziriya modoka hari abantu bagendamo ari izabo ziriya bisi zigenda zicuranga ikindi ntabwo baba basiramuye ntabwo basiramuye ni ba gafirimbi ba gafifi abandi ngo nabo bita abaruya abaruya baba bameze nk'abanyarwanda ariko mu majyaruguru za Musanze za Gicumbi ngo aba bantu nyine aba baruya bikundira kwirira bakunda kurya cyane cyane ngo bakunda kurya inkoko n'umutsima ina ubugari bwaho n'umutsima nyine w'ibigori nta nubwo ngo nagahunga kano gahunga tuye tunda twe kanoze ngo ka Uganda no mu Rwanda reka ni ifu y'ibigori uko yakabaye indi ibigori byo gushesha ingo ubugari barya bakaburisha inkoko ni naho ngo havuye ngo ijambo bita agasenda babuye buriya ngo aka gasenda babuye akabuze urugo rwahita ruhirima cyangwa inzu akayitwika ariko urya inkoko ntakabone niko kandi mbere babanza kumuhereza ku isahani mbere y'uko atangira kurya ibindi byose atakabonye rero ngo ntiryarema abo ni bo baruya abandi noneho nabo bita abakamba aba bakamba baba ari beza cyane pe baba ari beza cyane noneho abakobwa babo baba ari beza bafite isura nziza basa neza banateye neza noneho bateye neza cyane ariko ikibazo kibabaje ngo ntabwo bazi kugira gute ntabwo bazi gusaba amafaranga cyangwa ngo nirinde kuvuga ngo wenda ngo babe barajya gusambanira amafaranga ashwi ni ukuvuga ngo mbese ni nk'abakobwa bandi b'iburasirazuba b'umutara ntabwo bazi guca amafaranga ntabwo bazi guca akaza kuvuga ngo wenda ngo mbese ni ukuvuga ngo basambaniraho barunguranira ushobora kumurongora ukamurongora n'undi akarongora ariko ntabwo bazi gusaba ibintu by'amafaranga reka niba ngo niba umusabye araguha rwose neza cyane baranabikunda babikunda kubi ariko nta mafaranga yagusaba barabikunda bakunda gusambana byatari bafite umuriro ariko ntabwo bazi kugira gute ntabwo bazi gusaba amafaranga ushobora kumurongora ugatahira ukamurongora agatahiraho nibyo nuko abayumva bihagije nibo bita abakamba nabyumvise hakaza abandi bitwa ngo ni abatayita ngo baturutse muri za Mombasa niyo nkomoko yabo babarizwamo ni abana beza ngo cyane ariko ngo kandi baritonda bagira ikinyabupfura kandi bagira n'umuco nyine bagira n'isuku muhungu ni beza pe baturuka iyo ngiyo zahehe za Mombasa ariko gusura ari n'ubwiza ari n'isuku byose baba ari beza pe kandi afite ikinyabupfura nuvuga ngo ya discipline nkeya y'inahabo ntayo baba bafite hakaza abandi bita ngo abakarenjina bagira utuguru dutoya bakunda kuba ari n'ibikara cyane baba ari n'abarebare bakunze kuba abantu z'abatlete bano bantu bazwiho kumenya ibintu byo kwiruka cyane aba bakunda gukora amasiganwa yo kwiruka n'amaguru aba atlete aba bakarenjina niho bagira gute niho baturuka ari naho noneho perezida w'ubungubu Ruto aturuka muri uwo muco w'abo bantu aturuka hehe mu bakarenjina mu gihe ntuza Uhuru Kenyatta perezida uriya wavuyeho we yaturukaga mu bakikuyu Perezida Kenyatta yaturukaga mu bakikuyu hanyuma abakarenjina akaba ariho Ruto we aturuka nabyumva aba bangana n'abakarenjina nabo bagira utuguru dutoya cyane bakaba n'ibikara bakaba ari n'abarebare ikindi bakaba bazwiho kwiruka kumenya kwiruka cyane kurusha abandi ubwo ni abatlete nyine wa mukino w'abasiganwa n'amaguru hakaza abo bita abameru buriya ngo bagira umujinya mubi cyane undi murando bita ngo ni umuranduranzuzi iyo arakaye arakara nabi noneho yavuze ngo ndakwica iryo jambo ngo ajya kurirangiza yamaze kubisoza yakurangije yakwishe
ni nabo bantu bakunda guhekenya bya byatsi bita marijuana cyangwa se miracle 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 ari nabyo bya nibi bayita bitaba bya marirunje bakunda guhekenya ntago umubizi ibintu bajya kunda kuba bari guhekenya abantu cyane cyane abanyakenya aba bameru rero naho ngaho nuko babimeze ni gahunda y'umunsi bagira umujinya mwinshi cyane ikintu yavuze ijambo ngo rakwishe ubwo nibyo kandi bakunda guhekenya bya byatsi nyine bya mayirunji bya miracle ubwo nubwo ngo busanzwe hari n'abandi bita abamasayi abamasayi bakunze kuba mu byaro bya kure cyane kandi bakunda gutura na hehe no mu mashyamba ikirenze kuri icyo noneho ni nabo bantu bazwiho ubworozi korora inka ikindi bakunda gucuruza inkweto noneho ni nabo bantu buriya ngo bazi kugenda urugendo rurerure n'amaguru kandi mu mwanya muto kandi batari kwiruka bakagira n'umuco w'imyambarire yabo ntabwo imyambarire yabo ihuye n'iy'abandi abo babita amasayi nyine kugira ngo uko mubazi nta hantu baba batari hano bacuruza inkweto ikindi noneho ngo bakunda kwihindura ibijyanye n'ubwiza bwabo bwo mu maso nyine ubwiza bugaragarira abantu ngo bagahindura amatwi bakaba bahindura ijosi nyine bagashyiramo ibintu umusatsi bakawugira ukuntu n'amaboko bakunda guhindura ibintu nk'ibyo ariko cyane cyane igice cyo mu maso bakunda kugihindura cyane ikindi bakunda kurya inyama mbisi ikindi noneho ngo ni naho hantu bakunda guturuka abarozi kandi noneho bakaba ari na beza cyane amasaha ni beza cyane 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 abakobwa babo n'abahungu babo baba ari beza pe ku rwego rwo hejuru rero ubusanzwe buriya ngo Kenya igira ubwoko 24 ubwo n'indimi 24 buri ntuza twagiye tuvuga ikaba ifite ururimi rwayo n'umuco wayo umuvuga ngo bo bakaba bazifite ibyo baziranyeho bakaba bafite ururimi bahuriyeho bombi we na mugenzi we ari kuvugana abandi benda bakaba babyumva cyangwa ntibabyumve noneho hakaba noneho n'ururimi bahuriyeho rw'igiswahili muri rusange ni igiswahili n'icyongereza ariko buri bwoko bugira ururimi rwabo nuko bihagaze mu gihe twebwe noneho mu Rwanda twebwe duhuriye ku muco umwe duhuriye no ku rurimi rumwe rumva twe duhuriye ku muco umwe no ku rurimi rumwe ubu rero siko bimeze ariko nabo barabyubahiriza kuko bo baragira muri ubu bwoko 24 barabivuga ku mugaragaro bakavuga ati uyu nguyu ureba gutya uyu ni umu Taita uriya n'umukarenjina uriya n'umumeru uriya n'umumasayi ibintu nk'ibyo nyine ugasanga ari kubivuga aho n'umukikuyu n'umujaru ariko cyane cyane abajaru n'abakikuyu nibo bakunda kuvugwa cyane n'abakamba mu gace ariko abakikuyu n'abajaru nibo bakunda kuvugwa cyane ni n'abamasayi ngayo nguko nuvuga ngo ubwo bwoko rero ngo ubwo bwoko ngayo amazina yabo niba ari amazina niba ari iki n'ibyo bahuriyeho ariko indimi zo rwose naba mbabeshye ntabwo napfa kuzimenya ubwo nazo tuzazimenya ahari cyangwa nitutanazimenya n'ubundi ko ntacyo byatumarira ubwo ni uko gusa bafite umutima mubi muri rusange nicyo kintu nabonye bahuriyeho ntabwo bahuriye igiswahili gusa cyangwa icyongereza bahuriye no ku mutima mubi mbega abantu uzi ko niba hari abantu bafite stress ku rwego rwo hejuru ujya kubera ko bagira umutima mubi mwana we kandi noneho abagore babo nibo babi cyane bagira amakare ku rwego rwo hejuru abagabo babo bo ntabwo ari abana babi cyane ariko noneho usibye kuvuga nabi n'umushiha n'iki byose ikindi bahuriyeho ni uko batajya banyurwa
kwa kundi na garavu angu wewe ndangu njenga na kulea mafranga ya naya ureka ngu nigurira kanu ngu nenjo yingi ubanzara wa yumbu hali na pwaza ya mwishi ngula hezu ariko harimo n'abandi bantu nyine ariko kenshi usanga ari n'igihe abarana n'abanyamahanga baraturutse kure babiyenjoyingira rwose kajya kwirira isi nta bintu birenze urije narigiye nkora ntuza nka audio gutya ikazabagera bashize nk'imisi narumye aga byoroshye ibintu turimo ntabwo ni hatari ako no kuzajya mubyihanganira guys byo urabizi ndabakunda cyane cyane kandi birenze gusa n'ukuri mujye mukomeza mukore subscribe share na comment noneho tuganire n'ibindi bitandukanye ariko zaboneka vuba cyane ndabakunda cyane rero massage murabizi ni gahunda massage abakeneye amazu y'ibibanza mu modoka gukodesha hanyuma abakeneye gutera inkunga Umutoni TV nimero ziri hasi izo nimero ziri muri momo mudutera inkunga ku Umutoni TV cyangwa mu byihorera asiyagariwe buri agahato guys mwumvise ko n'abanyakenya barenze baratwika ariko muri abantu bose bantangaje ni abantu bantuza ba Nairobi buriya batandukanye n'aba Mombasa Mombasa ni heza cyane Mombasa ni heza cyane ubanza hari uko wenda bose babifitiye n'amafaranga ubanza ariyo mpamvu ariko Nairobi bafite umutima utari noneho kwiba guys kwiba yewe ibaze ko ubungumba naragiye mbahereza n'udusho twa danje Nairobi bariba kandi no ukuntu biba aguhagarara hejuru ahubwo yatumva reka nkubwize ukuri mpereza ibyo ufite utavuye aho uri niwanga ndagutera kino cyuma akagigufatiraho mu rubavu ahubwo ati rekura gira vuba ugahita urekura ku neza rwose ukamuhereza noneho njye baba bakimara kubimbwira nahise mvuga nti batazanyaka telefone yanjye we noneho nkazaya mvuga ukuntu mfata n'utuvideo noneho ikindi iyo bamaze kumenya ko uri umunyamahanga baraguhenda hari igihe baraguzwaho nyine kugira ngo wumve kandi ureba wenda ahandi biciro ukuntu bimeze wenda n'uwabo ukuntu bamugurishije uhamenyere bazi ko bamenyereye noneho nawe ugahita ubibona uhita ubona ukuntu bimeze nibwo uhita umenya neza ari abantu ukuntu bameze ntabwo ari abantu ntabwo ari abantu ni ukuri sinzi ukuntu bateye pe gusa umuntu wese unyumva ibyo ushima Imana umuntu wese wumva Ikinyarwanda aho ari hose waba aho uri hose aho uherereye hose zamura amaboko aho Imana icyubahiro rambura ibiganza byawe n'amaboko yombi uvuge uti Imana shimwe wowe ngize Umunyarwanda ibyo birahagije Imana yarakoze kutugira Umunyarwanda kuko hanze ibihugu byo hanze barashize pe nta mutekano bafite ugenda wikandagira ukagira ngo neze neza hari wakoze kubaho utisanzuye ugasanga ufite ubwoba ngo barakwiba ngo telefone ngo ufite kugira ngo wagiye kuyigura mu mafaranga ye ugasanga ntabwo wisanzuye kuri telefone yawe ugasanga ntabwo wisanzuye kandi ngo barabatwika ngo bajura barabatwika kibaza niba batwika kuki badashira babatwika bazuka baba barabatwika bagatera inda bari gushya mu ipine biba bimeze bite nubwo usanga abantu bose bahamutse noneho ubwo n'umuntu agushira no gusuhuza ushobora gutinya no kumusuhuza ubona ufite n'ubwoba nuva ngo utereguka gato uva hano ujya hariya mbese sinzi ko nabivuga gusa Mana icyama gusa buri munyarwanda wese agashaka itike akaza atembera akareba ahandi ku bindi bihugu bimeze nibwo azahita aza yavuga atereka nkomere ku Rwanda rwose Rwanda rwacu ukarukomeraho ukaruhagararaho
Ninguzaje hito vugu tiri rwose ndavivuye Rwanda n'urwa mbere. Bibaza kwinaha babizi ko tugira isuku ko turi abantu beza ko tutarabajura ko tutagira gutu mbese usanga bavuga ati abanyarwanda n'abana beza ngo ntago biba sha twubatse zina kabisa harakabaho muzehe wacu yadufungurira amarembo kandi Imana imumugisha ni uvuga ngo nta namwe batatuzi noneho ikintu cya mbere cyo batugirira icyizere nta nubwo bavuga ngo barakwiba noneho ikindi nabonye mu kazi wenda akazi gasa n'akagize n'akajyanye n'ubucuruzi usanga nyine bashaka abanyarwanda ngo ni abana beza ngo ntago biba nta bucakura bagira nyine b'ububandi bwo kwiba nibyo ngayo nguko so guys ni ukuri Imana ibaho umugisha murakoze cyane nsanga dukomeza tugende tuganira reka ndyame ndara ndabona saa munani zigeze z'ijoro saa munani saa cyenda kandi ubwo ndabyuka kare ndabakunda cyane murakoze cyane ariko iyi nimero yangira muri momo niba ndi ku ishuri ukaba ubizi ko ndi ku ishuri ukaba ubizi ko hari ibyo ndimo by'amahugurwa ukaba utari kunyereza amafaranga yihorere cyangwa yazane. Guys, so bye.